Abituzabwiwe kugenera wacu barengwari baranibwa baranira kutubaho Saudinho, presa de rangana. Assim que Nabagome kuko nabagome abantu bumva bakuraho ubwoko bakaburangiza reka y'imiti family ari ibanza aragira icyo mvuga reka mpere mbashimira mwakoze kwitabira uyu munsi mbere reka mbanze nibuka iwacu twari dutuje dutunze dutunganiwe iwacu hari heza iyo nibutse iwacu ndicara nkarira iyo nibutse iwacu bintera agahinda amata ntitwayaguraga inka kwari ukugabirwa uhaza akagaburira ushonje none ubu twese twabaye abasabirizi ngiyi intimba yanteye guhimba iyo mpimba hari ababyita guhaga ntabwo ari uko mpaze ahubwo n'iri hanga ryanteye kwangara rintera guhimba gusa iwacu hari heza niyo ntero yanjye iwacu ntitwari tuzi inzara iwacu ntitwari tuzi inyota none ubu n'amazi ni ukugura ngiyi intimba yanteye agahinda ubuhunzi wanteye irungu ubuhunzi wanteye amarira ubuhunzi wanteye agahinda ndibuka abanjye ndibuka imiryango yahashiriye iyo nicaye ndatekereza ibitekerezo bigaheka nkibuka iwacu nkibuka abanjye bahashiriye ngiyi ntimba intera guhimba nuko twarangajwe turamanuka twari tuzi ko duhunze twari tuzi ko dusanze abadukiza naho dusanze abatwica ndibuka imfura zagendeye mu Gatumba mumfashe tuwibuke Gatumba wanteye intimba Gatumba wanteye intangurane ruzatangaza none ubu ndibuka bahashiriye agahinda kakantera agahama Gatumba we mumfashe twibuke famiye Minyati bapfuye n'abiwe bose bazira uko basa bazira uko baremye kandi Rurema ajya kuturema ataratugishije inama ngiyi intimba yanteye guhimba Batutsi twakoze iki ko nta ruhare twabigizemo twibuke famiye Minyati n'abiwe bose twibuke Faustin twibuke Kadafi twibuke Merewe neza twibuke Nyanome twibuke famiye Rutekereza
harimo igira neza, niyo masoso, ndatabaye ndetse na Nyazahabu, Nyarugabo ndetse na Nyamuryango. Abo bose bahashyiriye uwo munsi ntabwo tuzabibagirwa. Twibuke famiye Gasosi, twibuke Perusi, twibuke Nyahumure, twibuke Bahoza, twibuke Dibora. Gusa ntabwo tuzakwibagirwa, ntituzigera tubibagirwa na hato, tuzahora tubibuka. Twibuke famiye Nyamusore Karaha, twibuke Dibora, twibuke Tarutwa. Sinabarondora, ni benshi, ni ibihumbi. Kugeza na n'iyi saha turacicwa. Twazize iki, twakoze iki? Twibuke intwari, twibuke intwari zacu zahagurutse ziharanira ko tubaho, birangira nabo basize ubuzima. Ngiyi intimba yanteye guhimba. Twibuke Nikora, twibuke Gakunzi, twibuke Kamizobe. Bamwe muri abo baratemaguwe, imibiri yabo barayotsa. Ngiyi intimba intera guhimba. Ubakunde baducunaguze, ubakunde bakore ku mitima yacu. Twibuke Kabongo, twibuke Ruterera. Twibuke Ntarambirwa. Ubutwari bwanyu ntituzabwibagirwa na gato, ineza yanyu turayizirikana. Twibuke General Makanika, ntwari yacu, papa wacu, turakwibuka, twaba tukwibuka, ntabwo tuzakwibagirwa. Ntabwo tuzakwibagirwa General wacu, wari intwari, baranira ko tubaho. Ntabwo tuzakwibagirwa na gato. Reka nterure nshime Leta y'u Rwanda, BHCR, mwarakoze kuduha ihumure, murakabeho murakabyare. Kanirira nsoze kuko sindingayi, shimira ababyeyi mwaganditseho, murakabeho murakarame, muragahorana Imana, muragahorana amata ku ruhimbi. Rero umwana wanyu muzira gashaka. Murakoze. Ababyeyi ngo tugeze mwihangane, ikindi kintu navuga usibye kwihangana, kandi dukomeze twumve imvugo adufashe abantu bafashe abagome, kuko ntabwo bose ni abagome, abantu bumva bakuraho ubwoko bakaburangiza.
reka y'imbuto family ari ibanza kamwe gatuma tsoherwa nsusurutse n'abandi mu bandi nkigunga katiga umukoni ko wabaye kuba igicibwa n'iyo gakondo. Ese dawe nawe mawe icyo mbabara maze usigura umbwira ukuntu nagicike nkagira ntabwo bakabirozi nkagira umbaga bakayikunda dore kandi maze guca akenge ngahanze kumbwira ndakumva. Maze rero umwana wanjye unyumve nanjye kubwire hari umugoroba nk'uwundi ubwo urabyumva amataha yazo yazimukiraga amahamba nk'ibisanzwe twari twizihiwe nawe urabyumva. Ubwo amaze kuzicyura araza tukabara twese bitarenze amasaha 2 iminota nayo ari 2 amasegonda atarenze 2 ubwo twumva ngo bishi baraje induru ziradogera ibintu biburuhunge. Ubwo bahera ku batware batwara ubuzima bucura muto nani bamutinye ngo byibuze banagira ikigongwe rero batakiraga babumva bagatabaza bareba batikiza boshye umuhigo ubwo agakurumeruka bose nagiye kwakira iryera kwashize inzira nawe urabyumva wagenda gutazi yurya wafataga umwana umwita umwenda abasiga amana wenda bishi badohoka ngo nsubire none nzapfe neza ariko nsubire inyuma gatoya gakondo yanjye ariko ngo amakorane n'amakoro bitabura iwacu nuko mbyiruka nisanga susurutwa na yara nari nsanze ababyeyi bavuza impundu imbyeyi ziravumera ariko kuko amacakubiri aca buri kimwe cyose sanze gicana uwaka ubwo intera umututsi gutsembwa nuko umututsi yabaye umuhigo aho guhiga icyadutanye ngo tugahake burundu. Ariko mawe ngaho mbabarira unyumve umbwira ukuntu waba iby'amoko gusa kuvuga uko usuga ushyoma ndavuga ibirimo nanjye ntazi ibi bigize ko intazi mu bandi bikanubwa sinanjye ntazi. Ubu hari ibisongo byinshi bisonga umutima wanjye harimo no kwibaza impamvu nahagana mfite gakondo imwe yakangabira ingahaga nakwizihirwa nkagabira abanjye ariko se abo banjye mbabura mbareba ubuzima bwabo barabutanga. Itariki 8 z'ukwa 8 buri mwaka twibuka izo ntwari zatabarutse bidatinze yemwe zinagenda zitanagabye 8 ubyibuze tuzanagabira abuzukuruza bacu kuri uwo 8. Munyemerere mbazerure mwaduhanze ko ariho tugendera ibidukwiye ukaduhaza mu buryo bukwiye ubirakwiye ko tubaho nk'incike tukava ku gasi nawe ubiruzi gusa numva ngo wirirwa hano ugataha u Rwanda uzadusure natwe uzadushima. Hari amahoro menshi navukijwe hari ibyishimo byinshi nabujijwe ibi bimwe umwana avuga akishimirwa mu muryango abakamwishimiye mbabura mbareba ubuzima bwabo barabutamba gusa nubwo mwasangiye babasonga nimuhumure twararokotse ntimukazime. Ndakubiza ko turi aha turi imbaga nyamwinshi twaje guha agaciro ubuzima bwanyu nubwo kwibuka atari imbarutso y'inzika ni intambwe dusubizamo intege tugakomera itwibuza aho twavuye n'ibyahaguye ikatwereka ahazaza n'ibyo dusanga impore kandi tuzakwibuka Uwiteka. Disi warwanye ku bawe wanga ngo batajorwa uhagarara gitwari ubutwara ubusumbye abatware bamwe yagutwaye nabi ugatabara ko bidakwiye. Wajyanye urujijo rwinshi shenge bibaza icyo muhorwa imivu myinshi itemba n'abawe amacumu menshi arimo ahoga acumita n'abadafite ibicumuro ngo barazira kwitwa abatutsi. Mwiswe amazina menshi muragererwa murabyemera murahorozwa muvanwa mu byanyu mugirwa ntabwo murabishima bati izina ryanyu ritera umwanda kubaroza ibyo biragatsindwa babakura boshye umwanda bajya guta muri tuberi. Byari ijoro ribi ndabyumva ubuzima bwawe buri mu kaga urataga byari ijoro ribi ndabyumva ubuzima bwawe buri mu kaga wataga udafite ugutabara amahanga araharebera byari ijoro ribi ndabyumva byari ijoro ribi ndabyumva ubuzima bwawe buri mu kaga watakuga udafite ugutabara amahanga araharebera ubutabera ko wowe wari ntabwo ugaruka nkabahabwa imirindi. Mwarababajwe biratinda ubuzima bwanyu barabusonga murahorozwa bikira kera bati umututsi asubire yavuye ariko kandi uhumure turi amashami yashibutse ku giti cy'umuruho tuzazuha n'amapfa yacera. Turi amashami yashibutse ku giti cy'umuruho tuzakomeza gutoha n'amapfa yacana. Hari abaze kurambya mu mirambi ngo byibuze banareba iyo misambi bicare batuze kudusambi bavuga imyato n'amazina yayo bagabe kandi bagabirwa inyambo batuze bakwize byawe. Abo bemeye guhara byose abo bemeye guhara amagara yabo bakanga agaharo n'urutoto bakazamuka imisozi bagoye amashayi y'ibirunga ntibayatinye ngo mpaka barwane batsinde ubutabera nabwo buganza. Ijoro n'amanywa ntibaruhuka bahora barwana ubutadohoka yemwe bakanasingira n'amashyamba ngo abaheze ishyanga dutahe izo mbyeyi zisemye mu rwuri zitagamera yera tugwiza.
ndabumviye mu mashyamba ni intare zidakumirwa, izo uzishotoye zibyutsa umugara, zanga agasuzuguro no kujorwa, zikunda amahoro n'ubutwari. Maze rero nguhe intashyo ugenda ubwirira abo banjye, abo barwana ubutadohoka, utabawe baragutashya, amaso ari mu kirere, utukandara aribuka abawe, abo bishwe bazira ubwoko. Uti kandi ishyanga turagukunda, komeza urwane ubutadohoka, komeza urwane kandi usenga, rugaba umusanga barabanesha, abasenga natwe ntitudohoka, dutegereje intsinzi turuka ibwami, ngo twambare umwenda w'ubukwe turimbe, ngo ababyeyi nabo bavuze impundu, amahoro iwacu akomeza aganze. Naramusize uganje ingamba uzira kugimba. Justine Nyiramucyo, murakoze. aricyo cyatuma natekereje kuriya ko guhora twihumuriza isi ntabwo ibi byitaye. Ati mpamvu ni iyi, bwa butabera muvuga guharanira. Leta ya Kongo mu myaka 22 ishize, leta ya Kongo yiciwe. N'ubu nta kete ya leta ya Kongo yari yatangira kugira ngo ibaze abantu bayo. Leta umubyeyi yabuze abantu bayo iriceceka. Leta y'u Burundi yari icumbikiye abantu, n'ubu narigize gute iriceceka. Kandi uwitwa Pasiteri Habimana bwakeye mu gitondo aridonga, arabyirapa, arabivuga ko barishe. Nta nubwo
Saa munani nahoze numva ubuhamya bw'umudamu witwa Nyakirayi Hayizuru avuga ukuntu yapfuye, abana be barapfa, umugabo we arapfa, ababyeyi umugabo we arahari, barabica kugeza mu gitondo babica, bavugana ari babiri, baravuga ngo burakeye tuje guhembesha, burakeye bataraduhemba tujye guhemba amafaranga yacu, barataha. Niko yarokotse, arokoka kubera ko amasaha ageze yo kuja guhembwa amafaranga y'abantu babishe. Mu ijoro rimwe bica abantu 165. Ibintu bibabaje, ni ibintu biteye agahinda. Turashimira leta y'u Rwanda. Leta y'u Rwanda yashoboye gucumbikira impunzi ikazihumuriza. Abayobozi barahangana, mudushimire abayobozi b'igihugu. Bamwe twibuka muri uyu mwanya bari impunzi, bari bahungiye mu makandere fishi, bazi ko bagiye kubona ubutabazi n'ubuhungiro, niho bici, niho bapfira. Kuba mwebwe mwarabacumbikiye mukabahumuriza imyaka ibaye 20 irenga, muri abo gushimira. Ubutumwa bwo kubashimira mubugeze ku bakuru. Ikindi kandi iyi nsanganyamatsiko iri hano uvuga ngo duharanire ubutabera, twibuke gutaha n'uyu mwaka bivuzwe, ntabwo twashoboraga kubivuga, ariko bene data harageze kugira ngo dutahe. Kuba twebwe tutarapfuye ngo turangire, dutahe, igihugu cyacu kirahari. Nubwo abatwicaga bifuzaga ko turangira, ariko ntabwo twarangiye. Abasigaye dutahe, tuje mu gihugu cyacu kirahari, tuzakibamo, atari uko badufitiye imbabazi, ariko tuzakibamo kubera ko ari icyacu. Uyu mwanya twaje hano nta yandi magambo dufite kugira ngo tuvugire ahangaha, ariko no kugira ngo mukomere. Abantu bari ahangaha n'imiryango yanyu mwese mwihangane, dutahe, tuje iwacu, dutahe mu gihugu cyacu. Ntabwo bazigera badugira imbabazi, ariko tuzakibamo kubera ko dufite uburenganzira. Murakoze, Imana ibamure. Murakoze cyane. Akoresha umwanya twihuta kuko isaha yagiye.